Niba ukunda indirimbo zihimbaza Imana mu rurimi rw'igiswahili n'ikinyarwanda, nta gushidikanya ko uzi Ambassadors of Christ yo mu Rwanda. Kuva mu myaka yo mu 1990, iri tsinda ryakoze amateka akomeye cyane muri Afurika y'Iburasirazuba no hanze yayo. Ariko se inyuma y'uwo muziki unyura imitima, waruzi abantu b'inkingi za mwamba bagize? Uyu munsi tugiye kurebera hamwe uruhare rudasanzwe rw'abaririmbyi bane b'ikirenga bafashije itsinda kugera ku gasongero. Abo ni Sarah Sanyu, Manzi, Mwalimu Ssozi na Muri. Kanda subscribe niba utarayikora, dukomeze kubana muri iki kiganiro. Turasangira amateka duhereye kuri Mwalimu Ssozi, benshi bazi nka Mwalimu. Ssozi ntabwo ari umuririmbyi gusa, ahubwo niwe moteri cyangwa umutima utera w'imiririmbire ya Ambassadors of Christ. Ni umuhimbyi w'indirimbo z'ikirenga n'umwarimu w'amajwi cyangwa se vocal trainer. Uruhare rwe rwatangiye kugaragara cyane mu myaka ya za 2000, aho yafashije kwari guhindura imiririmbire ikavamo ya kinyamwuga. Ssozi azwiho kuba umuhanga mu guhuza soprano, alto, tenor na bass, akabyaza umuziki uryoheye ugutwi bitangaje. Indirimbo zose z'igiswahili zanditse mu buryo buzimije n'ubwenge bukomeye, akenshi nyuma yazo haba hari ikiganza n'ubwenge bwa Mwalimu Ssozi. Hanyuma se iyo uvuze ijwi rya soprano rirenga ibicu muri Ambassadors of Christ utekereza nde? Nta wundi utari Sarah Sanyu. Sarah Sanyu ni umwe mu baririmbyi bamaranye igihe kirekire n'iyi korali kandi bafite amajwi yihariye atarondoreka. Sarah Sanyu yagiyeho umuyobozi w'indirimbo mu ndirimbo nyinshi zakunzwe cyane nka Yesu warakoze, Nimekupata Yesu ndetse n'izindi. Ijwi rye ririmo ubutumwa bw'ihumure, rikaba rifite ubushobozi bwo gukora ku mutima w'umuntu uhangayitse. Sarah ntabwo aririmba gusa, ahubwo ibyo aririmba ubona bifitemo amatsiko n'ishema rya gikristo. Ibyo bikaba byaragiye bikurura abafana n'abayoboke babarirwa mu mamiliyoni hirya no hino ku isi. Ntitwabara amateka ya Ambassadors of Christ tutavuze umugabo w'igikundiro n'ijwi ridasanzwe, Manzi. Manzi ni musaza wa Sarah Sanyu, yinjiye muri iri tsinda azanye imbaraga n'amaraso mashya. Afite ijwi rya tenoro rishobora kuzamuka cyane kandi ririmo emotion cyangwa se amarangamutima afasha abantu kumva ubutumwa bw'indirimbo. Manzi ntiyagarukiye mu kuririmba gusa, yabaye n'umuyobozi mu bikorwa bitandukanye bya korali. Ubu akaba yungije chairman wa Ambassadors of Christ, ndetse akenshi ni nawe uri mu mboni z'abantu mu gihe korali biri mu bitaramo kubera uburyo azi kuyobora indirimbo imbere y'imbaga y'abantu. Manzi yabaye inkingi ya mwamba mu gufasha korali mu kugaragara nk'iyizewe kandi ihagaze neza mu gihe cy'impinduka z'ikoranabuhanga n'itangazamakuru ry'iki gihe. Uwa kane ariko utari uwa nyuma ni Muri azwiho kugira ijwi rya rukomeye kandi rishobora gushyira amatsiko mu ndirimbo iyo ari yo yose. Muri akunze kugaragara mu ndirimbo zifite umudiho ukomeye, aho agenda ahuza ijwi rye n'andi neza cyane. Uruhare rwa Muri ntabwo ruri mu ijwi gusa, ahubwo ruri no mu buhamya bwe bw'ubuzima n'uburyo agaragara ku rubyiniro. Ahora amwenyura, yuzuye ibyiringiro kandi ashyize imbere gushimisha Imana. Ni umwe mu bagore b'icyitegererezo muri iyi korali, berekanye ko umurimo w'Imana usaba kwitanga no kugira umutima udasanzwe. Bantu b'Imana, aba baririmbyi bane, Mwalimu Ssozi, Sarah Sanyu, Manzi na Muri, ni bamwe mu batanze ubutumwa bwabo, igihe cyabo n'impano zabo kugira ngo Ambassadors of Christ ibingiyi tuzi uyu munsi. Banyuze mu bihe bikomeye, harimo n'impanuka y'akababaro yigeze kuba mu myaka yashize ibatwara bamwe mu baririmbyi bagenzi babo, ariko barakomeje barashinga imizi kandi baracyamamaza Kristo. Aba baririmbyi ntibafata ko ari nk'ahantu ho kwishimisha, bahafata nk'umurimo w'umuhamagaro w'Imana. Iyo umuntu azi icyo arimo gukora ko ari inshingano yahawe kugira ngo akize ubugingo bw'abantu, ntabwo ahagarikwa n'imbogamizi z'ubuzima. Ibi bituma umurimo w'Imana bawugira uwo kwitanga. Kenshi na kenshi indirimbo z'iyi korali zibanda ku nshingano zo kwihangana, kwizera mu makuba n'ibyiringiro by'ijuru. Izo ndirimbo zibanza zigakiza kandi zikagaburira imitima y'abaririmbyi ubwabo mbere y'uko zijya mu baturage. Mu bihe bikomeye by'akababaro cyangwa gucika intege, bafashwaga n'amagambo y'ihumure bazi neza ko yaturutse ku Mana. Ambassadors of Christ ntabwo ari korali gusa, ni umuryango. Basangira ibyago n'ibyishimo.
Iyo umwe acitse intege abandi baramubura, bakamusengera kandi bakamufasha mu buryo bwose. Ubu bumwe bukomeye bw'abavandimwe muri Kristo bwababereye nk'ingabo ibakingira imiyaga y'ubuzima yaba ishobora kubatandukanya. Kuva mu myaka 30 ishize, uyu muryango wagiye uhindura ubuzima bwa benshi binyuze mu ndirimbo zihimbaza Imana zifite ubutumwa bukomeye. Kuri uyu munsi ntabwo ari igitaramo gusa, ni ikimenyetso cy'umurimo w'Imana ikomeje gukora mu bantu bayo. Mwitegure kuko imyaka 30 ya Ambassadors of Christ igiye kwizihizwa mu buryo utigeze ubona. Imyaka 30 irashize, ni imyaka y'ubwitange, y'imbaraga n'indirimbo zasize amateka mu mitima ya benshi. Ambassadors of Christ ntibateguye igitaramo gisanzwe, ni igitaramo cyo kwizihiza inzira banyuzemo bashimira Imana kandi banahumuriza imitima y'abakristo. Imyaka 30 ni urugendo ariko umurimo urakomeje. Reka twizihize intsinzi hamwe. Niba iki kiganiro kigushimishije, kanda like, sharing iyi video, uyigabane n'inshuti zawe kandi wibuke gukora subscribe kugira ngo utazacikanwa n'ibindi bizajya bibera muri iki gitaramo. Ndabashimiye, amahoro ya Kristo akomeze kubana namwe.